Twongeye gusuhuzanya nshuti z'umusaraba kandi bene data dushimira Imana data wa twese iturinze kugeza kuri uno munota. Iyo Mana niyo gushimirwa kandi niyo guhabwa icyubahiro. Rero kuri ano masaha ndagira ngo dusangire rino jambo ry'Imana tugiye gusanga muri Zaburi 86 umurongo wa 17. Aho muri hose mukurikirana ukuri kw'ijambo ry'Imana turabashuhuje nk'uko bisanzwe. Ijambo ry'Imana riravuze ngo unyereke ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abanyanga bakirebe bamware, kuko Uwiteka untabaye ukamara umubabaro. Amen. Mwene data ndagira ngo nkubwire ngo iyi ni message yawe mbere yo kurangiza umwaka. Imana data wa twese nikwereka ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo Satani n'abadayimoni bakurwanyije barebe iby'Imana ikoze bamware. Imana itugire neza. Rero hari ibyakurwanyije, hari byari byaratumye umwara mu mezi menshi yagiye atambutse kugeza muri uku kwezi kwa 12 twinjiyemo. Imana isanze utakwinjira mu mwaka mushya ugifite icyo kibazo, ugifite ibyakumwaje. Niyo mpamvu igiye kuguha ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo icyakumwaje icyo ari cyo cyose kibone imbaraga z'Imana. Ino ni Zaburi Dawidi yavuze. Yabanje kuvuga Dawidi Zaburi ya mbere aravuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntiyicarane n'abakobanyi, ntace mu nzira z'abanyabyaha, ahubwo akishimira amategeko y'Uwiteka ku manywa na nijoro. Bibiliya avuga ngo uw'icyo azakora cyose kizagira gute? Kizamubera cyiza. Mwene data ndagira nkubwire ngo kuko wiringiye Imana, kuko wabanye n'Imana ukayoma karamata, niyo mpamvu icyo uzakora cyose 2020 kizaguhira mu izina rya Yesu. Kandi avuga ijambo rikomeye muri Zaburi 4 aravuga ngo gihe Dawidi nzajya ndyama nizigure kubera ko umurengezi wanjye ari hafi. 2020 ndakwifuriza kuryama ukizigura kubera ko umurengezi wawe ari hafi. Mbibutse ko ku isi ya rurema ibitangaza ni bibiri, ariko hakagira ibindi bigenda bibishamikiraho. Mwene data turangije umwaka cyangwa se turenda kusoza, ariko twahuye n'ibintu bibiri. Igitangaza cya mbere ni ukuryama warangiza ukabyuka amahoro, kubera ko abantu bose baryamye ntago bigeze babyuka amahoro. Hari abantu mwaryamye isaha imwe, cyangwa nunategereza kumva radio uzumva mu gitondo hari icyo bita amatangazo y'abagize gute y'abapfuye. Rero abaryamye bose kwijoro ntago ariko bagize gute babyutse. Rero turashimana data wa twese kuko twaryamye tukizigura tukabyuka amahoro. Imana ihabwe icyubahiro. Kandi hari abandi bagize gute babuze ubuzima bwabo, twaryamye isaha imwe, twaryamye umunsi umwe, ubuzima bwabo bugacya bwarangiye. Igitangaza cya kabiri ni ugukora urugendo ugasohora amahoro. Mbibutse ko abantu bose mwakoranye urugendo, cyangwa se abo wigeze kumva bakoze ingendo zijya ahantu hatandukanye, atari ko bagize gute basohoye amahoro. Gukora urugendo ukagera iyo ujya amahoro kandi ukagaruka amahoro, aho ngaho ni igitangaza cy'Imana, kubera ko abagiye bose, abafashe ingendo bose ntabwo ariko bagize gute bagarutse amahoro. Hari abantu bamwe mwafatanye urugendo, cyangwa se bumvise bafashe urugendo, ariko bageze mu nzira ibyogajuru, indege, imodoka, amakwasiteri, amabasi, amamoto, arangije abakoresha gisida, ubuzima bwabagira gute barabubura. Ariko njyewe nawe turashimana data wa twese ko twakoze urugendo tukagaruka amahoro. Imana ihabwe icyubahiro. Rero hejuru y'ibyo Dawidi yongeye kuvuga ngo kubwo gutaka k'umunyamubabaro muri Zaburi ya 12, kubwo gutaka k'umunyamubabaro no gusuza umutima k'umukene, Imana ijya imanuka igashyira mu mahoro uwo bacunira ingoni. Mwene data ndakwifuriza kugira ngo Imana igushyire mu mahoro, ibyari bikuzije amahoro, ibyatuma gutagera ku iterambere ryawe, Uwiteka Imana bikureho, narangiza agushyire mu mahoro. Ageze muri Zaburi ya 20 kuva ku murongo wa mbere ukamanuka, aravuga ngo Imana data wa twese ikoherereze gutabarwa guturutsa hera ho mu ijuru, kandi Imana data wa twese isohoza inama z'umutima wa. Ndakwifuriza kugira ngo inama n'imigambi ufite mu mutima wawe Uwiteka Imana bisohoreshe umwete ku buzima bwawe mu izina rya Yesu. Amen. Ageze muri Zaburi ya 23 aravuga ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena, andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, asubiza intege mu bugingo bwanjye, anyobora inzira yo gukiranuka ku bw'izina rye. Naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, sinzatinya ikibi cyose, kubera ko inshyimba yawe n'inkoni byawe ari byo bigira gute
bimpumuriza. Aravuga ngo usize amavuta igikombe kirasesekara, ati ni ukuri kugirirwa neza n'imbabazi byawe bizanyuma y'iminsi yose, nanjye nzaba mu nzu w'Iteka iteka ryose. Amen. Mwene data ndakwifuriza kugira ngo 2020 uzabe mu nzu y'Uwiteka iteka ryose, uzagume mu bwiza bw'Imana, ntihazatume hari icyaboneka cyagamburura umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Nsoza ageze muri 25 aravuga ngo siko bizaba mutegereje, nta uzakorwa n'isoni. Wakozwe isoni mu yindi myaka, ariko 2020 nta soni zizagukora. 27 aravuga ngo hari data na mama bazanta, ariko Uwiteka wenyine azantarura. 30 aravuga ngo hari kurira kwararira umuntu, bwacya mu gitondo impundu zikavuga. 86:17 unyereke ikimenyetso cy'ibyiza, kugira ngo abanyanga bakirebe bamware. Ndakwifuriza kwakira ikimenyetso cy'ibyiza ku buzima bwawe mbere yuko umwaka urangira, mu rugo rwawe, mu kazi kawe, mu ngendo uzakora, mu byo uzaba urimo byose. Imana izaguha ikimenyetso cy'ibyiza, ikurinde ikimenyetso cy'ibibi, ikurinde ikimenyetso cya gisida, ikurinde ikimenyetso cyo guhomba, ikurinde ikimenyetso cy'urupfu mu muryango wawe, ahubwo iguhe ikimenyetso cy'ibyiza mu izina rya Yesu. Kuko umwami Imana azantabara, kuko umwami Imana azagutabara, nicyo gituma utamwara, mu maso yawe hagakomera nk'urutare, kandi ntabwo uzatsindwa, kuko ukuneshereza akuri hafi. Yesu abaho umugisha. Imana y'amahoro ibane namwe, kandi bashyikiriza ikimenyetso cyivugira cy'ibyiza ku buzima bwanyu. Amen.